Ok, nitwa Ntahigano François, nkaba mvuka mu karere ka Karongi, umurenge wa Gishyita. Ariko kubera impamvu z'umuryango, ibibazo umuryango wagiye uhura nabyo, siho nakuriye mu karere ka Nyamasheke. Njyewe nkaba mvuka mu muryango w'abana batanu, nkaba ndi umwana wa gatatu. Ok, nk'uko nabikubwiye, njyewe ndi umwana wa kane plito, mumbabarire. Twabaga ku Kibuye, mama papa we yakundaga kuba inaha ngaha i Kigali, twebwe twarasigaye aho ngaho. Ariko mama ubuzima ni bwari bumworoheye, agahinga ibintu nyirabukwe akabisarura, ahinga bisarura, muri make twicwa n'inzara cyane. Tumaze kwicwa n'inzara, mama aza gufata umwanzuro wo kugira ute wo kugaruka kuba iwabo i Nyamasheke. Nari mfite imyaka ibiri, ariko ndabyibuka ko nakunze kugira ubwenge bushishoza cyane, nakunze gukunda gusesengura ibintu cyane. Maze kugira imyaka ibiri tumaze kugera aho ngaho i Nyamasheke, naho ubuzima ntabwo bwaje koroha. Ubuzima bwari bugoye cyane, wumve ngo bwari bugoye. Aho twarahageze, imiryango iraterana, batangira kujya batwita ibinyendaro, kandi twari dufite ababyeyi bombi. Ntabwo tuba ngo mama yaragiye abyara umwe hariya, abyara undi hariya. Twari abantu tuvukana ku mubyeyi umwe twese uko turi batanu. Ariko uko nguko two kugenda batwita ibinyendaro, haje kuvamo uburyo bashaka kutwirukana mu muryango. Noneho barakorana, baraterana, bahamagara mama bamushyira nka hariya, baramubwira ngo turashaka kwe na biriya binyendaro byawe, tutabashaka nk'uyu muryango, nimugende mugiye kohoha murebe iyo mujya, ujyane biriya binyendaro byawe. Bo byarambabaje cyane, ko icyo gihe nibwo bwa mbere nabonye umuntu mukuru arira, nabonye mama yicara, nari mutoya ariko ndabyibuka, nabonye mama yicara ahantu mu ruhavu rw'inzu, aragenda ararira cyane. Nonese mama wawe utera mwana urira ukuntu bimeze, ndi muto cyane, ndati mama ihangane, ibi byose bizagira ute bizashira. Biza gukomeza gutyo, turangwa ariko tugakura. Noneho mu mukuru wacu akirangiza primeri, yararangije wa gatandatu wa primeri, haje kujya habaho bya bindi by'imiryango igaterana. Yamara guterana bakaza bakavuga ngo agira uti ariba, bitewe n'uko mama ari warugize umuntu mukuru wakabaye yize, ariko ntibagira uti ntibabyishimira. Noneho imiryango igaterana, bakaba bagoraho umushinzo ngo ariba, ngo ariba, ariba, bakamukubita umunsi ku munsi. Noneho agize uti abavuye mu ishuri ahita ajya gukorera amafaranga i Kigali. Biraza ku mwana wa kabiri, ni sister, nabo batangira kumushinza ngo ari bamaze kugira mu gatandatu primeri, niho babafatiraga kenshi, bakajya bahora babasebya ngo bariba, twangwa mu muryango nyine utavuga ngo ugiye kwa nyokorome, ngo ugiye hehe, ubwo yabagara kugenda ugira ute wikandagira. Noneho mama akabireba akatwihanganisha, abona bagenda, umukobwa nawe abaragiye, amaze kugenda tuba dusigaye mu rugo turi batatu. Noneho ajya guhiga ubuzima no gukora amafaranga. Noneho undi nawe ariga, ageze mu wa kabiri segonderi, nawo bimise rero gutyo, kwihangana bigira ute birabananira, bitewe n'uko bo batari bafite ikintu bumva bifuza kuba bageraho, nawe abarivuyemo. Noho njye naje kuzahura n'ibibazo cyane, kuko narakubiswe cyane, nzira ubusa, bakambeshyira ngo ndiba, sinibaga, bitewe n'uko njye nari mfite marume wangendagaho cyane, yari ni umuyobozi w'umudugudu icyo gihe, angendaho cyane nko muri karitsiye, ndiye nari umuntu utavuga cyane, kuko nakunze kwikina football cyane, nibyo nabaga nibereyemo. Noneho akaza akambaza, akaza nko urabona nka kuno inama iterana, aho ati uraho muhungu bimeze gucya ni igisambo. Ubwo nayo naramunaniye, yarabuze uko akora nyine, aho ngo ni igisambo. Ariko ibyo byose nkagira ute mu nama y'abaturage, inama y'akagari yose, aho ngo uraho muhungu ni igisambo, nashaka kutwumva nyine, bikambabaza cyane, nkabura uko mbigenza, ariko nkihanga, kuko nari nzi icyo nshaka.
wamaze kurangiza ko ndabyibuka niga mu gatandatu yigeze bambekera ngo ndiba barankubita cyane birambabaza cyane ko ni bimwe mu bintu iyo duhuye mita nibuka ni bimwe mu bintu mita nibuka ari ngo niyankubise nakicara ku ntebe turimo dukora ibizamini nkumva ndimo ndababara cyane nkumva kabuno kahiye mu by'ukuri maze kugera mu wa mbere secondaire narize maze kwiga abanci intege ngerageza kubima kuko ntumvaga nshaka kuba ari njye muntu wa mbere wize ko muri uwo muryango ni aho ngaho hafi ni njye n'undi mwana wa marume twarangijemo bwa mbere umuryango ni nk'uw'abantu nka cumi n'abangahe abana babo bose bagiye bava mu mashuri bakiri bato kubera gukunda amafaranga njyese nitwe twari turi imbere mu bandi njye ntabwo nigeze nkunda amafaranga cyane impamvu nigeze nkunda amafaranga njyewe niga muri primeri natoraguye amafaranga ntabwo yari menshi yari ibiceri bya 300 maze kubitoragura ndagenda nguramo inkwavu nzishyira mu rugo zikajya zigenda zibyara noneho tuguramo ingurube ndabyibuka niga mu wa kane primeri ubwo bwa mbere nakoze ku mafaranga yanjye 50,000 avuye mu ngurube yanjye tugira inkwavu nyinshi bakagerageza kuziba bakaza ariko nkongera nkagura izindi gutyo noneho tuguzemo ingurube turongera tuguramo indi biza kurangira mama afashe ya mafaranga agira ute aguramo isambu noneho bitewe n'uko njye bambonaga nakunda ibintu by'amafaranga ndi umuntu wibereye aho ngaho ibyo bankorera byose bakabona ntibimfasheho bakabona ndigende ejo burake ejo bukongera bugacya nabo bakabona bibaye nk'ibibabaza ukuntu noneho ndiga mu wa mbere ubuzima bugoye kubona amafaranga y'ishuri rimwe na rimwe nkayitangira ndigenda nasibaga nkajya kuyakorera sinkubeshye nasibaga nkajya kuyakorera mu kabati se umwana wanjye urabona ubuzima tuzabubamo kugeza ati mama njye ndabize ejo hazaba heza nkora mbimubwira buri gihe noneho umunsi ugashira undi ukaza akabona ndiyishyuriye niguriye amakaye niguriye iniforomo kuko ndibuka kuva mu wa mbere kugera mu wa gatatu iniforomo zose naraziguriraga inkweto nkazigurira bitewe n'uko nenda nagiye ngira ute nizigamira mbere noneho maze ubwo abo tuvukana shicyangiye baje kugira ngo bamutere inda undi nawe bamutere inda garafure nawe abazanye umugore ubwo abo bose bababonye ingo zabo ntawe nagatakiye ngo agire ute amfashe noneho nza gukora turonkome bitewe n'ikigare nari ndimwo sinagize amahirwe yo kujya ute yo kuba ntayitsinda kuko hari igihe byageze nuko kwiheba ntangirangira kujya njya mu bigare ariko nkagenda gahoro bitewe n'uko mama nagendaga kangarura ngenda ngarura none ndiheba cyane tumaze kuyikora nza gukomeza mu wa kane nize amateka ubukungu n'ubumenyi bw'isi ni hegi noneho bitewe n'uko hari ikigo nashakaga kujya kwigaho nashaka kwiga mekanike noneho amafaranga aza kuba makeya kubona nacyo mu bintu ntazibagirwa byambayeho mu buzima niho hantu naho nshobora kuba narababaye ko banguriye ibikoresho njya gusezera kuri mushiki wanjye ushatse i Rusizi hafi na Kongo noneho igihe ndi kugaruka nzi ko ndahita afata ibikoresho ngende ku ishuri barambwira amafaranga yabuze ndababara cyane ariko ndihangana naraje ubwo njya kwiga ku kigo cya makeya ndaza ndiga mu wa kane ntangira kujya nza mu myanya 4 mu wa gatanu gutyo mu wa gatandatu gutyo ndahiga ndaharangiza maze kurangiza ubwo mama turacyari kumwe papa nawe papa arafunze bamufunze niga muri primeri mu wa kabiri ubwo mama niwo wadushakiraga ibyo byose noneho mamaze kurangiza kwiga
numvaga nshaka kujya mu bintu by'imitekano cyane, nahise ndepoza mu gipolisi. Maze kudepoza ngikunze cyane, noneho mbona naho kujya ngo uzabona amafaranga byaranguye cyane, ku amafaranga ushaka ibyangombwa, amatike buri munsi buri munsi. Ko ndabyibuka nigeze nkora urugendo ngiye gushaka icyangombwa, urugendo rukomeye cyane, ko njya mbibwira abantu ne babyemere. Undi umuntu uzi kugenda cyane, iyo mfashe umwanzuro wo kugenda nyine mba ngiye. Nigeze nkora urugendo ahantu nahagurutse saa 12 saa mu gitondo, tugira ahantu twe tugiye gushaka icyangombwa saa 6:47. Ari ibyangombwa ndi gushaka, ko ndabyibuka muri iyo minsi twagiye n'amaguru cyane. Maze kudepoza mu gipolisi, batinda guhamagara, narindi naho i Kigali. Ubwo ni nako narindimwo ndagira ute, nako narindimwo ndashaka akazi, ariko akazi ugasanga rimwe na rimwe biragoye, bigusaba kuba hari umuntu ukuzi. Mu by'ukuri ko iki gihe udafite umuntu ukuzi biba bigora, nturi bugusunike. Noneho mu gisirikare bahise bagira ute, bahise bahamagara, numva itangazo rigiyeho, mashatsi ibyangombwa vuba vuba, ko njye fose zose narazikundaga, yaba igipolisi yaba igisirikare byose narabikundaga. Nahari reka nyende ngerageze aho bazamfata nzajya, ko numvaga mu gipolisi ngo bazakora mu kwa gatanu, mu gisirikare bari gukora mu kwa gatatu. Urumva ni ibintu bihabanye. Hari muri 2018 icyo 2010 nirangiza kwiga na isinzi i Kigali nabaga Kimisagara. 2019 munangiriro zaho niho twagiye gukora ikizamini. Buri yo kwigirira icyizere nicyo kintu cya mbere, kagahinda kose numvaga ko kagiye kugira ute, kagiye gushira. Naho niko ndi kugenda negera aho kagahinda karushije ka kantu. Naragiye dukora, twakoreye muri Yerika ku Gisozi, twakoze turi nk'abantu barenga 850. Ko nabonaga ntuze stade yuzuye, dukora ibizamini byinshi cyane. Twakoze ibizamini bigera mu 9 byose ndabitsinda, badufashe tutarenga abantu 150. Bamaze kudufata twaragiye, twakoreraga inasho i Kirehe. Noneho turakora kwezi kwa mbere, kwezi kwa kabiri twatangiye gukora ikosi turi bake, bakajya bagenda baza. Nzi ko mu mezi atatu twari tumaze kumba ibihumbi 5,500, twari dore turi 5,500. Turakora maze kugezamo amezi 4 n'ibyumweru 3, haje guhura n'ikibazo cy'uburwayi. Ko hari aho nageze numva no gupfa, ngiye gupfa, numva ubuzima bugize ute burabundangiriyeho. Urabizi ku ikosi nyine ni ikosi, nta mikino, ni ugukora utakora ukagira ute ugakubitwa. Ndakomeza ndihambira, ngezeho numva kwihangana birananiye. Nza kuvuga ikibazo mfite, baramvuza. Bamaze kumvuza ati ntabwo ushobora gukomeza ufite iki kibazo, n'ubundi wagira ute, wazongera ukajya ute, wazongera cya kibazo cyawe kikagaruka. Banza ujye mu rugo ubanze uruhuke, nyuma yaha tuzagufata undi mwaka utaha. Birambabaza cyane. Bagira ute baradusezerera, twatashye turi 84. Harimo bari bagiye bavunika, harimo bari bagiye bafite ibibazo bigiye bigize ute bitandukanye. Noneho turataha, tumaze gutaha ndaza n'ubundi mpita nzi Kigali. Maze kugera i Kigali ndi nongera shaka ibyangombwa, ndati ibyo nari mfite byabaye expired, reka nongere nshake ibishyashya ndebe ikindi kintu nawe wankora. Naraje ngeze i Kigali, batugejeje Nyabugogo mu masaha 4, abariho badusiga ariko baduhaye itike iri buducyure. Hashize iminsi 3 nahise ntega njya mu ntara, mpageze njya kureba uburyo mera ameze. Bikunda muhunda cyane, naho umuntu ubaho nkunda mu buzima ushobora no kumuvuga nabi tuta turwana. Noneho ndagenda, mpageze nsanga ari amahoro. Hashize ibyumweru bingahe ndongera ndagaruka.
maze kugaruka n'ubundi ngumiza mbana na mushiki wanjye, nkabona buri kintu cyose kimwe ndakibona, ndabyuka nkanywa icyayi, nkafata umukati sahita nkarya, nimugoroba nkarya kamati kijye injyana kuntembereza, hakumbona nta kintu hazageraho ntazabimbwa. Ndabati ubuze abakimisagara, abakimisagara niyo twabanaga nawe, byaje kugira ibyago, umugabo we aza gupfa yishwe na asima akiri mutoya cyane, kuko niwe dukurikirana. Noneho mbona ubuzima ngomeje kumwishinganya nta kintu nazageraho, nibwo nafashe umwanzuro ukomeye cyane, arambwira ati shaka umwanzuro ufashe urakomeye, sinzi ukuntu uzabishobora. Ati ndabizi nzabishobora, fata umwanzuro ya kwikodeshereza. Ariko nagiye kwikodeshereza aribwo nari nkibona ako kazi, ari nabyo natangaho nk'isomo. Bajye nyumbere yo gutanga amafaranga umuntu akubwira ngo ugiye gukora akazi, ibyo ubanza ushishoze. Akazi nari ngiyemo ni akazi twari tugiye gukora, hari umuzungu wari urimo aracuruza ibintu twari tugiye gucururiza. Hoya ntari nahavuye ko nahise musezera, anahamana tike, amatike amana amafaranga yo gukodesha inzu, arambwira ngo ngaho genda ukore, ubwo ibindi tuzaba tugira ute tuzaba tubimenya. Nagize ute nahise nesha mu rugo umutwe, banshakira amafaranga. Mumaze kunshakira amafaranga ndatangira mbatesha umutwe cyane, amafaranga yunguka cyane. Noneho mbamba ngiye mu kazi, mageze ubwo yari kugira ngo umuntu agire ute anyinjize, amaze kunyinjiza nawe ahita agenda nyine kugira ngo ninjire ngone nanjye muri ako kazi bari bari gukora kara kubucuruza. Noneho nawe hashize iminsi ahita yigendera hanze, ubwo ntabwo nzi diro bari bariho. Noneho nanjye ndakora ukwezi kwa mbere, ndakora ukwezi kwa kabiri, ndakora ukwezi kwa gatatu. Noneho ndeka nta bintu twacuruzaga ibintu by'imiti, nta bintu bifatika twacuruzaga ku buryo nta kintu izina ntabwo ndi kugibuka, ariko nta kintu gifatika wari kuba ngo uragifata. Zitandukanye n'izi wumvaga zino numva ngo za Infinity za Arias, iwo yarikoreraga afite ibintu by'imiti agenda yicururiza. Noneho ndavase ko bigenze gutya nta mafaranga. Noneho byaje kugeraho ubwo kurya birahagarara, kwishyura inzu birahagarara, urumva gukora nyine activite zose nari namaze kuyatanga nta yandi nsigaranye, activite zose zirahagarara. Se mana noneho ndabaho gute? Noneho bugacya bukira, ubwo abantu twari duturanye babonaga ngenda umunsi, ejo nkagenda. Noneho numva birambangamiye cyane, iyo mana nagucumuye iki kweri cyatuma ari njye muntu wavukiye ku ruhagoke? Noneho ubwo kurya wenda mw'iyo minsi bitari byashira, ngifite amafaranga yari kurya rimwe ku munsi, ubwo ntabwo byaha bindi bidafatitse. Noneho naje kugira nyine ikibazo cy'amafaranga, aho ngo ubuzima hari naho njya mbyibuka nkumva ndanasetse n'amarira akanaza, ko ndabyibuka ari njye nabaga nabuze nk'amakara. Noneho nkagenda nkacunga abaturanyi ba wenda basa nk'imbabura nka hariya, bati se mwarangije guteka umuntu yize ngiye ko ndova ntari bufatishe. Nkagenda kambwa ati nta kibazo kanze nyiguhe, ubwo nkarema wandi ufite iki? Ufite imbabura iriho amakara menshi. None akaba ari ntiza. None ubwo hari ifu y'igikoma yari yaturutse mu rugo, none nkateka igikoma kitagira isukari cy'amasaka, akaba ari cyo nkaryama ejo nkagenda. None hari igihe nagezeho numva byanze, iminsi itatu ishira ndyamye nabuze ikintu ndye, byaranyobeye cyane numva byaranshanze. Naje gufata umwanzuro ndagenda, ubu Imana nahita gukura. Naje gufata umwanzuro ndagenda nikopesha avoka za Desa, ndazikopesha, hari umuntu ucuruza ahantu, nagenda bati
mbabarira uzime nziko amafaranga ari buboneke nta nayo mfite bo abaragiye abarazimpaye ndagenda ubwo muri iyo minsi itatu yashize arizo ndiye zonyine nta kindi ubwo amazi iyo mwaka njya mu nda bitewe n'uko mu nda ukuntu hari hamaze kumera nta kintu kirimo bigumaho bigumaho ngenda muri ubwo buzima ngenda muri ubwo buzima wenda igihe cyo kwishyura inzu cyagera ahamagara abantu ati mbabarira unize ahangaya niwamemba ndagusubiza akayama nurakabona sinyamo nyine muri iyo minsi narakoraga ariko byaje kugeraho numva imbaraga zanze ngiye kureba saa dusanga n'uwo mutipe yagize ute nawe yaragiye nta ugihari n'ibyo byose yabitwaye ko twari duhora ari kuwa gatanu ku cyumweru dusubiye dusanga yagiye noneho numva imbaraga ziranze numva akazi ngize ute numva akazi ndakanze ubwo bitangira kunyobera ati noneho sister namaze kumwihenura ngo mfite akazi mu rugo bazi ko mfite akazi noneho mbayeho gute ubwo mama nkamubwira ikibazo mfite akambwira ati nta kundi kuntu nshobora kubigenza ihangane nk'umuntu w'umugabo nkaryama ejo bukira ejo bundi bukira muri ya baturanye bakajya babyira se aba bahungu babayeho gute ko mbona ejo agenda nta gucana aba yari kandi se mu by'ukuri hari n'igihe nahagaraga gutyo nkazungura kubera iki kubera inzara noneho ibyo bigumaho ibyo bigomeje kugumaho ndabati ubu nta buzima ibyo mba mbaye nk'ubyikuramo maze kubyikuramo nkumva ko ariko imbere yanjye uko byasa kose ndi kubabara ubu ngubu ariko ejo bundi zaba meze neza wenda ibyo birangiye na n'ubu ndacyababara wenda ibyo ntibyari byarangira ko arumva ako kazi nibwo bakinyambura niho nsa nk'uri kubyibagirwa mu ino minsi nubwo ubuzima ndacyasaragoringa kubona icyo umuntu arya rimwe na rimwe ejo ukakibura hari ubwo ukibona iminsi ibiri iminsi itatu ikurikiyeho ukaburara ukihangana nk'umuntu w'umugabo ariko njyewe uko niyumva n'uko nizera tuvuga ko ari njye waremewe kubabara si njye waremewe kubabara ndumva ejo hanjye azaba ari heza kurusha ubungubu ndabizi ubungubu ndababaye ariko ejo bundi nzabaho nishimye ubuzima bwanjye bwose nkaba nifuza ko ndifuza gufasha umuryango wanjye ku buryo bushoboka izo muri purane zanjye ndafite n'intego ntazanditse ahantu ndafite intego ntazanditse ahantu njyewe niba atari ibanga nanditse ko ndashaka kubakira mama inzu y'amatafari ahiye ndashaka kumwubakira inzu y'amatafari ahiye nzagenda ngura ikibanza ahantu kuri ubu naba nkubeshye nta mafaranga afite ariko ndabizi nzabikora nzagenda ngura ikibanza ahantu mwubakira inzu ndashaka gufasha famiye yanjye gute yaba sista abo basita babinaga na furere ndashaka kuzabafasha mu buryo bw'imyigire y'abana babo nkaba nabarihira amashuri cyangwa nabo naba hari ikintu mfite nkagira ute nkaba najya nareba uburyo ki mbakoreramo nk'akantu kabinjiriza amafaranga akajya babona ayo kwishyura inzu kuko nabo ndabizi nta kintu bariho ikindi kintu ntanditse ni uko nifuza cyangwa ikintu nawe nifuza gukora njyewe ndashaka gucuruza ndashaka kuba umucuruzi ukomeye muri iki gihugu izina ryanjye rikamenyekana umuntu wese akaba azi ikintu ngira ikintu nkora ndashaka kuba nka Basina Gerard ndashaka kuba nka Basina Gerard ko numvaga njya nkunda kumva sitori z'abantu babaye successful hari ibintu bagiye bageraho njye nakundaga no kuganira n'abantu b'abakire cyane kugira ngo numve inzira bagiye banyuramo ko numva nagiye numva baragiye bavavara nta mukire wasanga yarigeze aba hosetse barababaye ariko nyuma baje kujyute baje kwishima ikindi njye ndashaka kuzaba mu nzu igeretse inzu yanjye hasi no hejuru ndashaka kuzaba mu nzu igeretse ikindi ndashaka kugura imodoka wenda sindamenya ubwoko buzaba bugezweho icyo gihe
ndashaka kuzagura imodoka. Ikindi ndashaka nibura wenda nabyo biri mu nzozi zanjye, cyangwa narabyanditse ku rupapuro, ndifuza kubaka uruganda rwaba rukora kawunga. Bitewe hari nk'ahantu njya nareba nk'umusaruro waba bagira uburyo ubupfu busa, nkumva nifuza kugira ute ko ntawubyaza umusaruro. Nkumva nifuza kuwubyaza umusaruro. Ni imwe muri izo mpamvu zatumye numva nakubatse iki, nakubatse urwo ruganda, umusaruro nkagira ute, nkawubyaza umusaruro. Kuko hari igihe manjya nareba uburyo ibigori birimo bipfapfana, nkumva ndababaye cyane. Nakibuka ko nari amafaranga mfite, nkumva nabyo birambabaye. Bimwe mu bintu birimo biransunika kuvuga ibyo byose, ni uko nzi ko hagiye tuganira n'abantu, niba waravukiye amezi icyenda, nanjye navukiye icyenda, wenda nubwo bagiye harimo n'abatarabonye izo support. Bafite amaboko abiri nanjye afite abiri, bafite umutwe nanjye afite umutwe, bafite ubwonko butekereza nanjye afite ubwonko butekereza. Nanjye nifuza ko ejo hanjye hazaba heza kurusha uburyo ndimo ubu ngubu, ku buryo buri muntu wese azajya ndeba akamfata y'icyitegererezo. Izo ntego zanjye zose narazanditse, nazipuraninze guhera muri 2020 kugeza muri 2028 n'umunani, ubwo ni imyaka umunani. Ngiye gukora hasi no hejuru. Na amafaranga navuga ngo nziba nzagira ute, amafaranga nzabona mu buryo bwemewe, kandi amafaranga nzayabona nzayabona nakoze. Ubu ngubu nta kintu nari ndimo ndakora, ubwo niho nkiri muri ibyo bibazo byo kunyambura byo kugira ute. Ariko hari ahantu ndimo ndashaka akazi mwino minsi, kandi nizera ko bishobora kuba byakunda. Ikindi nakubwiye nuko uwo mushiki wanjye uri hafi kurangiza, uzarangiza 2022, ndashaka ko azarangiza nibura mita nshinga kantine cyangwa resitora idakomeye cyane, ariko nibura ndashaka ko azarangiza mita nkimushingira akaba yigiyemo, ku buryo muri uwo mwaka ubwo ni uyu mwaka 2022 nzaba nkoresha nibura abakozi batanu. Mfite icyizere cyane kabisa. Nzaba mbafite ndi kubakoresha kandi mbahemba ukwezi. Niki noneho wagira izihe nama watanga ku rubyiruko, icyo mubazo by'ibyo ugasanga aho kugira ngo babashe kubyigorokeramo, ugasanga bishoboye inzira mbi yaba izabyibuhira cyangwa se izo bisanga? Inama nagira bagenzi banjye, ibyo ngibyo byose biba kubera guheranwa n'agahinda. Iyo wiyakiriye ukumva ko ibintu byose bishoboka, ukumva ko atari wowe wenyine bibayeho, kandi ntukagire ikibazo kimeze gutyo ngo uheranwe n'agahinda. Ugomba kugenda ukareba umuntu ukiganiriza, kandi nujya kuganira n'umuntu ntukarebe wa muntu nawo wishwe n'agahinda. Ko wa wundi wishwe n'agahinda nta kindi nawe azagira ute, azakuganiriza nawe azakuganiriza bya bindi bye, usanga ugize ute urihebye. Njyewe icyo nababwira ni ugutekereza kure, bakareba niba hari abantu babikoze. Bajye bakunda gusoma inkuru z'abantu bagize icyo bageraho. Njyewe nkunda gusoma inkuru z'abantu bagize ikintu bageraho, cyane cyane ubwo ukareba inzira yagiye acamo. Niho nigeze nsoma nkasanga hari n'uwo twigeze tuganira w'umukire, urumva, asanga yajyaga ikijumba cyokeje akakirarira ejo akongera akakirya, ariko urebye amafaranga afite, urebye amagitorosi afite mu muhanda, niba yarabigezeho kuki wowe wumva kutabigeraho? Njyewe inama nabagira ni uwenda ni ugukura amaboko mu mifuka, bakirinda izo ngeso mbi zose, bakajya bagenda bakareba abantu babagira inama, bakareka guheranwa n'agahinda. Muri make icyo wifuza uragiharanira,
ariko kugiharanira ntabwo ugenda ngo uvuge ngo ndashaka ngo kugura imodoka ndashaka kubaka inzu ugende ugire ute wimerere gucya wiryamire ujye mu rumoge ujye mu ndaya ujye mu biki ko nk'ubu ngubu njyewe njya ntangaza n'abantu cyane iki ubu ngubu si ntabwo njya ngendera mu bintu by'ibigare sinanywa inzoga indaya kirazira bitewe n'ibintu nifuza kugira uko nabonye hari nk'umuntu nigeze mbona banyeretse bambwiye ko yari afite agitorosi igera murenye ariko kubera indaya ubu ngubu asigaye yambara n'ipantaro agize asabirije arimo arasaba uwo yimye njyewe rero inama nababyira ni ukuvana amaboko mu mifuka ntibaheranwe n'agahinda bakagira ute bagakora ibintu byose birashoboka ufatanyije no gusenga ibintu byose birashoboka.